Mwa bantu mwe rero, uko mubona mfite ikibazo. Ejo bundi nagiye mu kabari nsangamo Riderman, kandi Riderman andimo ideni ry'amafaranga menshi. Naramwishyuje yanze kunyishyura, kandi ambwira ko nta mafaranga afite, ngo ari kuyashora mu mizigo, ngo ari gukora indirimbo. Riderman, ngiye sindi kumubeshyera ambo. Noneho sinahise mwiyereka harya Riderman niwe ujya nikubeshya nyibutse ni ibiki nasanze uri kubwira Muco. Cyayi wapi, teremusi nimubike mushikaki ku cyokezo mutwike. Ah, ngaho nawe nyumvira. Mbese ko mbona udashaka kunyishyura, vipi, bimeze bite? Kandi ibyo ndabyanga njyewe. Nawe nyumvira, umuntu ntabwo ashaka kunyishyura, ahubwo arimo arabwira ngo bamushyireho n'izindi nyama. Ubwo se afite amafaranga? Noneho mungire inama. Melody, mukorere iki? Gukubita ikinyafu. Wow. None se nkawe mukadafu, bariya abajama ejo bundi nakunyuzeho muri kumwe, mbona bashaka no gukubita muri gutongana, ubundi ni bande? Ni babihemu bankoresha boshye nk'indogobe umunsi nabafashe. Ha, ubizi neza ko ari babihemu? Ubwo se nsanze urimo urababeshyera atari babihemu nk'uko uri kubivuga? Mbeshya Imana imane, mbeshya Imana imane. Kurinda wavuga yose, ubundi ni ubabazwa ni niba tuba twigiye, niba tuba twicangiramo twishakira abana, ni ibiki biba birimo birakubabaza? Babazwa nuko mwigize ibikona byona bimwe. Tubona ikize. Byanjye bigacira inkonda kuva. Ngaho nawe nyumvira, ako se ubundi urumva ibyo bintu ubundi ari byo uri aho ngaho? Ubwo si ibyo nibyo biba byakubabaje? Ase ubundi utwangira iki? Bafata abakiri bato mubashyira mu moshya. Kandi mu kadafu usigaye ugira ibigambo wewe. Ni bande nshyira mu moshya? Hari abantu wigeze uri umfata n'abari abajama turi kubashyira mu moshya? Ibyo bigambo byihorere, ubu ugiye gutuma abandi banyanga. Rata Meddy, ko twakuranye kuva kera dutubana kondo, ubu koko ubu wanyanga? Umwana nakunze tukiri bato, sinshobora kukwanga. Rata Meddy, urakoze cyane. Nese ubu Meddy, ubu njyewe ndamutse koko nkwanze cyangwa se nkaguhemukira, byagenda ute? Naho ubundi nasara, naho ubundi nasara, oh. Ntabwo naho guhemukira pe. Ariko rero ibintu mu kadafu byose kugenda avuga nta nubwo ari byiza. Nese Healing we korale dukunda, nabwo kuri ibi mwarenzaho iki? Nta yahe magambo mwarenzaho? Sinabona amagambo. Amagambo arabashiranye. Rata Melody, ni wowe turi kujyana, uri kungira inama. Warenzaho iki wewe kuri ibi ngibi umaze kwiyumvira? Ni ibiki warenzaho? Ni izihe nama watugira kandi? Nta kibazo na kimwe nshaka mfite. Sawa, nare so ni Max Fideli, mukore subscribe, turi kumwe, ciao ciao. Diane mukobwa mwiza, Diane nyir'urukundo, ubwiza bwawe bwaransajije njye.